Nkuzaniye rero indi nzu nziza cyane kuri wowe ushaka kwiturira mu mujyi wa Kigali, inzu nziza ikoze amasuku, byose birangiye, uhita uturamo kandi ikakwinjiriza n'amafaranga kubera yuko iri ku muhanda. Dore uku niko uba uyireba iyo uyiriho cyangwa se uri muri iyo nzu, muri icyo gipangu. Ya, ni inzu nziza iri ku muhanda, ifite ibyumba bitatu na salo, ifite ndetse annexe ishobora gukodeshwa hagati y'50,000 na 60,000 kuri ubu ngubu, ikagira n'igikoni. Ni inzu, nk'uko nari mbikubwiye, yitegeye Kigali, imbuga yose irapavomye. Hejuru muri plafond ni languette. Aderesi yayo rero ni muri Kigali, Gasabo, Bumbogo, Ngara, hitwa mu Birembo, bakunda kuhita muri Turaneza, ni muri R1A, ni mu miturire, muri za kadasiteri nk'uko wagiye ubibona. Hanyuma kandi icyangombwa kirahari kandi kirihariye, ushobora guhita ukora mutation ugahita wibera mu nzu yawe ku mafaranga makeya, ni miliyoni 12 zonyine, nk'uko ndi kubikwereka aho ngaho kuri screen.